benshi batanyuzwe nk'uko babayeho ariko ngenda nyuzwe. Oh yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko ramuro nta kibazo na kimwe gihari. Wowe utameze neza yangane usenge nyagasani, niwe ushoboza byose, niwe mushobora byose, ushobora kugwa amahoro yo mu mutima cyangwa se kagufasha kugira ngo uwihangane utegereze iyi sezerano mufitanye. Kuri screen zacu rumwamaze kubona umugabo tugiye kuganira nawe, twifuje kuganira nawe, aratubwira byinshi bitandukanye. Ndi Albert Niyonsaba. Umeze neza? Mbese neza. Urashima Imana? Ndashima Imana. Amakuru yawe ni meza? Amakuru ni meza. Tuyongere turagushimye Mwami Yesu, Uwiteka Mwami w'amahoro, Mwami w'urukundo, Mwami w'icyubahiro. Gushimiye ko Uwiteka ngejeje amasaha nkihumeka, kandi Mwami ukaba warandinze mu myaka yose yatambutse. Yesu mwongejeje amasaha nkihumeka. Tuyongere gushimye Uwiteka, izina rye rihimbazwe, izina rye rihabwe icyubahiro. Uwiteka, ubuntu bwawe n'imbabazi zawe bikomeze bitugereho. Mwami ugume kutugirira neza, ugume kuturinda, ugume kutweza. Uwiteka, utubabarire gukiranirwa kose, kuko mu byo tuvuga, mu byo dukora, Uwiteka ntabwo binejeje. Ariko Uwiteka, utugirire neza, ugume kubana natwe, kuko uri Imana igira neza, kandi icyubahiro cyose ni icyawe Yesu. Amen. Icyubahiro ni icy'Uwiteka kandi iracyaturinze. Nibishimirwe ko ikiturinze. Amazina yanyu? Nitwa Gitangaza Aime. Gitangaza Aime ni amazina y'ababyeyi? Amazina ababyeyi banyise. Kuki bakwise Gitangaza? Ni Gitangaza n'ubundi uko meze, buriya niho babikuye kugira ngo banyite iryo zina. Niho babikuye kugira ngo bakwite iryo zina. Mu rugo iwanyu muri abana bangahe? Ntabwo ari bakeya kandi nta nubwo ari na benshi. Imana itanga uko ishaka. Oya, ntabwo ari ngombwa kubaba. Nsanga ntabwo yuko umubare se, nsanga si ngombwa kubivuga. Ntabwo nshaka kubabara. Kubera iki udashaka kubabara? Ni igikomere, ni ibanga wagize? Kuki udashaka kubabara? Bafiteho igikomere, bafiteho amateka atari meza. Kuki udashaka kubabara abavandimwe bawe? Nanga ari amateka mabi, nta kibazo gihari, ariko ntagomba nshaka kubabara. Biterwa n'iki nyine? Umuntu yakibaza ati biterwa n'iki? N'isoni mba mfite. N'isoni? Isoni zo kubara abantu se? Kuvuga ngo abantu bangahe bangana batya, urikumva ari isoni? Imana yabahaye uko ishaka. Mbega iyo wowe warebye ari bazima, wowe ukareba uko umeze, kuvuga ko kuvuga umubare wabo nibyo bikugora bitewe n'uko umeze? Oya, ntabwo bingora, ariko ntabwo mba nshaka kubavuga. Amazina, kubabara umubare wabo ntabwo mba nshaka kuwuvuga. Kubera iki? Nta kibazo ariko. Nta kibazo? Wavukiye mu kahe karere rero? Akarere ka Karongi. Akarere ka Karongi. Waje kugera mu mujyi wa Kigali gute? Naje i Kigali bitewe ko ubuzima bwari butameze neza, mbona nkwiye kuza i Kigali. Kuko hari umugara Frere wanjye wari uhatuye, niwe nabwiye ko ngiye kuza, nawe arambwira ngo nze, ariko ubu nawe ntabwo tukiri kumwe. Hanyuma rero Gitangaza, uba uje mu mujyi wa Kigali, umaze kuhagera, ubuzima bwabaye ubuhe? Uhamagawe na mukuru wawe, reba uko umeze. Sinzi ko byakora ko wagira ikintu ukora ku buryo bukoroheye. Wabananye na mukuru wawe mu buzima bumeze bute? Mbere y'uko dusubira inyango, tubwire ukuntu mu cyaro ubuzima bwari bwitwaye kugira ngo ufate umwanzuro wo kuza muri Kigali. Nyine ubuzima bw'i Kigali narashe tumarana nk'amezi nk'abiri, nawe nyine sinzi ikibazo yagize, nawe ahita yigendera ngo nyine mpita nsigara njyenyine. Yagiye ahantu utazi se, cyangwa ni ikibazo yagize arimuka, cyangwa ntawe yagiye mu hanze y'u Rwanda? Ntabwo nzi ahantu yagiye, bwaracyeye ndamubona. Yagusize mu nzu mwabanagamo se, cyangwa yabigenje ate? Yansize mu nzu. Yagusize mu nzu? Arigende. Ariko ibikoresho byo mu nzu abisigamo? Ibikoresho bye yarabijyanye. Ibikoresho bye yarabijyanye. Ibikoresho yarabijyanye. Donc uvuye mu rugo mu cyaro, umubwiye ati ubuzima bwanze, arakwemereye uje i Kigali,
nyuma y'amezi abiri ibikoresha arabikura mu nzu aragenda agusiga mu nzu uri wenyine siga mu nzu ari njyenyine arigendera nyine ndasigaruka ngoko reka noneho ndebe ubuzima abayeho mukuru wawe akimara kugenda ariko reka nsubire inyuma gatoya kugira ngo ufate umwanzuro wo kuva mu rugo uza i Kigali mu rugo byari bimeze bite wari ubuzima bwari ubuhe warubanye ute n'ababyeyi bawe ndetse n'abavandimwe bawe ababyeyi n'abavandimwe twari tubanye neza nta kintu twapfaga ariko nyine nanjye nabonaga bitagenda neza nk'uko nabishakaga wabonaga bitagenda neza se biturutse ku babyeyi wenda bataguhaga ibyo bisabwa ku bavandimwe batagufata uko biri wabonaga bitagenda neza mu muryango muri rusange cyangwa ikibazo cyari kuri wowe nyirizina bitewe n'uko udafite zino zimwe muri ngingo twabonye ikibazo cyari nge ikibazo cyari wowe gute rero kibazo ko bagendaga nka sinasigara mu rugo ngenyine bigire mu mirimo yabo rero nkabona birandambiye kwirirwa mu rugo ngenyine niko kwita mfata umwanzuro wo kuza i Kigali hari igihe bagendaga ugasigara mu rugo wenyine ukumva birakurambiye yego nta guhegeze habaho ko ababyeyi batubwiye uti banyise igitangaza wenda wasanga bararebeye gutya nta guhegeze babaho kwinuba uko umeze uko nguko wenda uwe wabibona ko babinubye cyangwa barambiwe oya ntabwo bigeze babyinubira hari umuntu wakibaza rero dukurikiye gutyo umeze niko wavutse wagize ikibazo nyuma umaze kuvuka byagenze bite kugira ngo tube tumubona umeze gutyo umeze uko umeze niko navutse kuko nanjye nisanze meze gutyo nawe bisanze meze gutyo hari ubwo baba baragerageje kuvuza cyangwa kukwitaho wenda ngo binanirane ariko babigerageje cyangwa babirekeya kumvura byo ntabwo byari gukunda ahubwo banshatse uburyo banjyana mu ishuri biranga biranga byatewe n'iki se kugira byange wagezeyo ubonye abagenzi bagusetse urabivamo byagenze bite nagezeyo ubushobozi buba bukeya babaciye ubona batabubona ubona batabubona uva mu ishuri ntabwo banyinjije kuko ubushobozi bwabaye bukeya natarabigeramo nyine biba birahagaze nyine bansubiza mu rugo bagusubiza mu rugo none se umuntu warebye ukuntu ugenda reba ahangaha ntago akaboko kajya kakurya kubera nyine kukagendesha karandi ariko nta kundi nabigenza nta kundi wabigenza nta n'ibintu ujya ubishyira ku maboko wenda byagufasha kugira ngo bitakurya ntabyo nujya nshyiraho uko umundeba niko bimeze gutukura niko bimeze mbese ntago ujya wumva hano mu kirenge hakurya nyine bitewe n'uko wakigendesheje hasi nyine harandika ariko ndabyihanganira kuko nta kindi naba nabihindura nta kindi wabihindura hanyuma se mukuru wamaze kugusiga arigendeye usigaye mu nzu inzu waje kuyivamo gute wayigumyemo wabonaga icyo yishyura byagenze bite byarangoye nyine abaturage ari abagenzi nyine bakomeje kugenda bamfasha abambonye nyine nkabasha kuyishyura nyine basha kuhaguma hari umuntu wakibaza rero hari ubwo ufite umugore nawe bibera mu nzu wenyine nibera mu nzu ngenyine hari umuntu wakibaza uti ubasha guteka ubigenze kugira ngo urye guteka ntabwo mbishobora abaturage nyine barantunga mwumfashije nyine ku muhanda nkabasha kuba nagura icyo kurya nyine gutyo nakunda ni ukuba wibereyeho ukumva nibereyeho ukumva se nubwo bagufasha ariko ngo wenda ushobora gushaka 10,000 wahura n'umuntu akaguha 1,000 cyangwa se 500 bya 10,000 washakaga ntubibona uko biri niki kintu kindi ujye ukenera mu buzima kukibona bikagorana bitewe nyine n'uko uvuga uti ntabwo nshobora guhaguruka n'umuntu ngo njye mu mirimo ibintu nk'ibyo nicyo ujye ukenera mu buzima kikakugora cyane nyine ikintu nkenera nko nyine nkumva nko kwishyiraho kuba nibiba ari ibintu bikaze kubona aho kuba njya nk'icyo kurya bumva biba bigoye igitangaza ni umuntu ujya utekereza kuzashaka umugore bizaza nzabitekereza ubuse bijya biza ese nyine ko ubushobozi buba ari nabwo mbonye ubushobozi nabikora nturagerageza no gufiyanse umukobwa ngo umuterete njya ngerageza njya ngerageza bikakorohera se ntabwo biba byoroshye ariko nyine
cyangwa nawe mubandi batekereza bati nanye nzashaka umugore ufite ubumuga ibyo ntango mbitekereza utekereza kuzazana umugore udafite ubumuga ntekereza kuzazana umugore udafite ubumuga kubera iki ntago uteka ko azabamo imbogamizi ubwo yaba ari igisubizo kuko yaza akamfasha uteka ko bazabamo imbogamizi z'uko wenda yakwanga bitewe n'uko umeze nyine ntango mbizi ntango ibyo mbizi kuva wava mu cyaro wari wasubirayo hari akwivuko mu rugo ntango nari nasubirayo ntabwo wari wasubirayo kubera iki nzajyayo vuba ntabwo maze igihe kinini ntabwo maze igihe kinini bose bajya bifuza kumenya ahantu hano mu rugo hano uba barabyifuza niko ntibarakugeraho bangeze bakugezeho wa mukuru wawe wagusize mu nzu ariko we ntarakugeraho ntabwo yari yangeraho Mwese hari umukobwa ushobora kudukurikira akavuga ati uriya muntu namukunda ariko akagira impungenge akavuga ati buriya uriya muntu atera akabariro yankunda nta kibazo nabishobora nabishobora hari ibyo urakora se ntabwo ndabikora neza ubwirwa n'iki kuzabishobora umuntu aba yiyumva umuntu aba yiyumva uvamva wabishobora yega gitangaza rwose rwose ntabwo wigeze ubaza mu rugo iwanyu ati impamvu yari izina ni iyihe koko wumve kuri sanisha ni uko nguko nyine umeze ntabwo nabaza ibyo ndeba se naba mbona n'ubundi uko meze nkajya kubabaza igisobanuro cy'izina ntabwo najya kubibabaza kuvuga ngo uko meze birahagije ngo wisobanurire ntabwo wabaza amenye nkuko kandi ureba umuntu amagambo y'urucana ujya wakira bitewe n'uko nguko umeze mva nayo nayo nzi abantu bakubwiye nk'ikijambo kibi oya ntabwo bijya bimba ntabwo bijya bikubaho rero turi kuganira ahangaha ni nk'iki kintu ushobora gusaba adukurikiye ubona kikugora mu buzima ukavuga ati iki kintu rwose kibaye nabangize umugisha nabashimye imana mwaba munkoreye ni nk'iki kijya kikugora ku buryo ushobora kugisaba abadukurikiye kuba nabona aho kuba nkaba nabona akagare cyangwa nkundumva nshaka no kuzajya kwiga nanjye nabasha kwiga nk'abandi kuko ntabwo nigeze ngera mu ishuri gusa ubamva wajya mu ishuri bisanzwe cyangwa wajya kwiga nk'umwuga najya mu ishuri bisanzwe nanjye nkajya kwiga indimi kujya kwiga indimi ikintu kikubabaza no kutamenya indimi birimo ikirimo icyo kirambabaza cyane nacyo kintu kimbabaza mu buzima kuvuga ngo rwose waguha igare aho kuba no kujya kwiga washima imana nayishima cyane kandi n'ubundi ndayishima ariko narusha yes ngira ngo abadukurikiye birashoboka gatanu ku kandi ijana kuri indi ko muri byinshi imana yaguhaye cyangwa se muri bike gutanga ntago bisabira ubwinshi ni umutima kandi umutima ukunze reka ngubwire nimba ntacyo byagutwara rwose gitangaza akabona igare akabona aho kuba ndetse akaba yasubira no mu ishuri ibyo ngibyo ni imirimo waba ukoze witeka yazakwibukiraho cyangwa se nawe yagufasha njya nkubwira ko ineza idahera ishobora kukugarukira cyangwa se ikagarukira uwawe ariko burango ntawe biba nawe usarura icyo atabi ibyo uko byagenda kose gitanga reka twizere imana ko kubwo iki kiganiro n'abadukurikiye imana izakoresha abantu bawe nyine imana igira neza ariko nta kintu kibaho imana ikora idakoresheje abantu kuko niho tuyibonera nyine imana tuyibonera mu bantu reka twizere tudashidikanya ko n'ubundi imana igiye kutwereka inyujije mu bantu niko bimeze hari ubwo ugira telefone telefone ndayifite duhe nimero zawe kugira ngo abantu badukurikiye waba yifuza kukuvugisha akubone byoroshye 07 9 1 25 52 70 07 9 1 25 52 70 iyo ni nimero ya gitangaza ibareye kuri gitangaza gusa
gitangaza gusa. Yes, ngira ngo ubashije kugira icyo ubona cyangwa utekereje kugira icyo wafasha gitangaza. Iyo niyo nimero ushobora kumubonaho ubundi rero ukamuvugisha mugasangira umugisha mugasangira ku byiza Imana yaguhaye nimba nta kibazo na kimwe kirimo nakubwiye yuko imirimo dukorera hano ku isi ariyo izaduherekeza abantu twizera tunemera Imana kandi nkizera ko impano ni ubuzima nta wigenera rero impano y'ubuzima umuntu ashobora kuguha impano isanzwe wabona atari nziza ukayijugunya agiye ariko ubuzima nyine ni impano utagira ikintu uhinduraho nimba ufite iyo mpano Imana yaguhaye ubuzima ubona umeze neza nta kibazo na kimwe gushimira Imana kandi bigutere no gufasha abatameze neza kuko nta ubyigira nyine nakugiye ko ari impano tutihereza ni impano tugenerwa na Rurema cyangwa se Rugira gitangaza ariko nkubwire ngo komera wihangane kandi uje usenga Imana uyizere ndizera nanjye ntashidikanya ko tuzongera kubona na hari kimwe muri ibyo cyahindutse cyangwa cyabonetse kurya byo ntago bya ibyo kurya ariko ubonye ibyo kurya mu rugo ukabona nimbabura cyangwa na gaze ushobora kuba wajye uteka nta kibazo nabishobora nagerageza cyangwa reba no wabinkorera nta kibazo wabonye ibyo kurya biri mu nzu ukabona nimbabura cyangwa gaze nta kibazo cyaba kirimo wabikora nabikora cyangwa ashaka nubinkorera ubwo ndumva nashaka wabikora Yes, murakoze cyane jya wihangana rero kandi usenga Imana izagushoboza. Usenga Imana iguhe amahoro yo mu mutima. Natwe twese turasengera ariko by'umwihariko usenga cyane. Nza nsenga cyane. Abankurikiye Imana mwese bamera umugisha abandi. Yes, murakoze cyane ndi Albert Niyonsaba reka ngushimiye abakoze subscribe usangiza ino video abandi kugira ngo tubashe gufasha gitangaza ndabashimiye mwese cyane Imana ibahe umugisha.